Noneho ibya Regis n'umugore we Miki bikomeje kuba kasamutwe, bikomeje kugorana. Noneho barimo barambikana ubusa, barimo baratukana no ku byo bambariyeho, ngo dore yuko ngo uyu mugore ngo ni Miki ngo yaje kubona agasore gasasanura wuncence kurusha Regis. Ngo Regis yabaye igipine gishaje, ngo dore yuko ngo nta kintu kimaze, ngo nubwo yamukinishije filimi ku buntu ntamwishyure, ngo yewe ngo nta kantu na gatoya ngo asigaye ngo yamukorera, ngo ntiyamuvomera n'utuzi, ngo yewe ntiyamutahiriza n'udukwi, ngo kubera ko ngo yamaze kumunyuzamo ijisho bihagije. Regis nawe ngo yagiye ngo araseba, ngo araseba, arasererezwa, araseba koko, ngo kubera ko ngo yewe mu cyumba ngo ntakibasha kugira icyo yegeragereza, ngo yasanze agasore ngo gaterere kameze neza, kameze nka Baritazari, ngo niko kari gusasanura wuncence, kakacabiranya, kakita Regis imbwa aho yakagombye kwitwa umugabo. Uyu mugabo ngo ni Regis, ngo yaratanyije abiri ibyuya, azamura umuntu, amukorera izina, ngo azamubera ikindi kindi, amurerera n'umwana. None ibintu bikomeje kuba agaterera nzamba ka nyina we nzamba, ngo dore yuko ngo Regis ngo nta kintu na kimwe kivuze mu buzima bw'uyu mukobwa cyangwa umugore mufiyemeri. Regis nawe ngo akureyo amaboko rwose, dore yuko yamutuwe n'akaririmbo avuga ati: "Udusore tw'iki gihe ni utubwa." So, Banyarwanda, Banyarwandakazi, njye nabyumvishije numva ndikanze, nabyumvishe numva ndikanze. Ni ibintu biteye ubwoba, ni n'ibintu bitangaje. Njye nuko mba nitiramo, mbasasanurira, mbakubita akasamutwe k'inkuru. Ninkora amakosa muzankosore, njye ndakosorwa. So uyu mugabo ngo ni Regis rero akomeje guseba, kandi mu by'ukuri twari tuzi ko ari umugabo wiyubahishije, wakoze filime ziri sérieux. Ni nko kubona Kiramani yasebye, kandi Regis niwe watangiye content ziri sérieux, ukabona ibintu bimeze fresh. Kubona umutaramu yasebye, Mana nyagasani koko rwose! Uyu musisita rwose cyangwa uyu mugore yaramuzamuye pe, yamukuye hasi aramuzamura. Wabonaga yuko ibintu byabo bigeze na kure, kubera ko ngo banapangaga ibintu by'ubukwe. None mu gupanga ibintu by'ubukwe ngo byaje kugenda kuriya, ngo Regis ngo yasanze uyu mukobwa ngo aryamanye n'uriya mugabo wavuzwe haruguru, kubera ko uriya mugabo ewana ngo niwe ushoboye gusasanura ibyo ngo niwe ushoboye gusasanura ngo ibijyanye n'akabariro, ngo agatera ubutaruhuka, ngo dore ko Regis ngo yikozaho, ngo ameze gutya, Regis ngo ameze gutya, ngo mu bintu uriya mugore yamujijije ngo ameze gutya.